bene data, amazina yanjye nitwa Kajabika Andrea, ndi umukristo mu itorero rya ADEPR Nyarugenge, nkaba ndi umudiyakoni. Tukaba tugiye kuganira magambo y'Imana afite umutwe uvuga ngo kuba umukristo ibihe byose. Kuba umukristo ibihe byose, turifashisha inkuru dusanga hariya mu gitabo cy'Itangiriro, ni ibice 37 umurongo waho wa mbere. Tuzakomeza, ariko iyo nkuru iravuga mu bana ba Yakobo uko ari 12. Tuzibanda cyane ku mwana umwe witwa Yosefu, wakoze amateka mu buzima bwiwe agaragaza ukuntu akunda Imana. Dusome amagambo yanditse aho maze kuvuga, Itangiriro ibice 37 umurongo waho wa mbere. Haragira hati: Yakobo aba mu gihugu cy'ubusuhuke bwa se, nico gihugu ca Kanani. Uru ni rwo ruzaro rwa Yakobo. Yosefu amaze imyaka 17 avutse, yaragiranaga na bene se intama. Mu busore bwe yabanaga na bene Biluha na bene Zirupa bakase, akaja barira se inkuru y'ibibi bakora. Isirayeli atonesha Yosefu, amukunda birusha iby'abana be bose, kuko ari we yabyaye ashaje. Amudodeshereza ikanju ndende. Bene se bamenya yuko se amukunda birusha ibyabo bose, baramwanga, ntibaje bagira ineza bamubwira. Yosefu arota inzozi, azirotorera bene se, barushaho kumwanga. Amen. Aya magambo niyo tugiye kuganira mu kanya gatoya, cyangwa se mu mwanya tubanye namwe. Yosefu ni umwana wa Yakobo. Nyina ni Rasheli. Rasheli umugore wa kabiri wa Yakobo. Uwa mbere ni Leya. Leya yabyaye abana 6 b'abahungu, abyara n'umukobwa bita Dina. Ariko Rasheli yabyaye abana 2 gusa. Wa kabiri amaze kumubyara arapfa. Umukuru yitwaga Yosefu, umukurikira yitwa Benyamini. Yakobo yaje kuzarana n'abajabe witwa Zirupa, ari we wari yarahawe indongoranyo ye. Hanyuma babyarana umwana witwa Gadi, babyarana n'undi witwa Asheri. Ariko Rasheli nawe yari afite undi bita Biluha, ari we bari bamuhayeho indongoranyo, nawe amushingira Yakobo. Babyarana abana 2 b'abahungu, umwe yitwa Dani, undi akitwa Naftali. Muri abo bana barakura bose uko ari abana 12 na mushiki wabo umwe. Ariko muri uko gukura, Yosefu biratubwiye ngo yaragiranaga intama na bene se cyangwa se n'abakuru be. Ariko ngo aba bene Biluha na bene Zirupa ngo bari abanyabyaha, bakoraga ibyaha. Ariko ngo ibibi bakoraga Yakobo ntabimenye, ariko akaza kubimenyeshwa na Yosefu. Yosefu akaza akabimubwira byose, akabimurondorera. Yakobo amenya ikintu gikomeye mu buzima. Aravuga ngo uyu mwana ubwo avuga ibi by'abagenzi be, uyu mwana ni umukiranutsi. Asuzumye ingeso za Yosefu, asanga Yosefu ni umwana w'Imana, asanga Yosefu ni umukozi w'Imana. Bibiliya iratubwira ngo Yosefu muri ico gihe atangira kurota, akarota inzozi, kandi inzozi zikomeye. Izo nzozi
zamuzaniye akaga gakomeye. Amagambo tugiye kuganira, iyi nkuru tuzifashisha itugaragariza kuba umukristo mu bihe byose, nayishize mu bice binini by'ubuzima bwa Yosefu. Igice cya mbere ni igice cy'uko Yosefu yabanye na se na bene se batuye i Kanani, nta kibazo bafite amatungo, barya banywa, bari mu mutuzo, bameze neza. Niho nza kuvuga ubuzima bwa Yosefu. Igice cya kabiri kivuga ubuzima bwa Yosefu, ise amutumye kureba bakurube mu rwuri, bagezeyo baramugurisha, yinjira mu gihe kibi cyamukomeranye kandi yakimazemo imyaka irenga 10. Igice cya gatatu ndavuga uburyo Yosefu bamuhuje mu nzu y'imbohe, avuye mu nzu y'imbohe ubuzima yagize. Igice cya kane ndavuga amaze gusaza cyangwa se amaze gupfa, ijambo yasize icyo ryakoze. Dutangire ku gice cya mbere, ni nacyo tugiye kuganira, ni igice kivuga uburyo Yosefu yabayeho hamwe na se. Ijambo rya mbere bigaragaza ko Yosefu yanze ikibi. Ikibi kiri kuri iri jambo uzasanga Bibiliya itwereka neza. Hariya mu Baheburayo igice cya mbere umurongo wa 9 haravuga ngo, kuko wakunze gukiranuka ukanga ubugome, nico cyatumye umwami wawe Imana yawe igusiga amavuta yo kwishima kurutisha bagenzi bawe. Bivuga iki? Bivuga yuko iyo umuntu yanze ikibi, Imana imutekerezaho, Imana itangira gukorana nawe. Ijambo rya kabiri, ise wabyaraga Yosefu ariwe Yakobo, abonye yuko yanze ikibi ngo amudodeshereze ikanzu. Ariko reka mbanze tinde kuri iriya ngingo yo kubana na bene se. Mu rwuri ibyo bakoraga ntabwo yabishigikiraga, ariko agakomeza akabana nabo. Bibiliya uzasanga ibivuga, biravuga mu gice cya mbere cya Zaburi, murongo waho utangire ku murongo waho wa mbere, havuga amagambo menshi, ariko reka mvuge ijambo rimwe. Biravuga ngo, hahirwa udakurikiza imigambi y'abantu. Uyu musore ntabwo yakurikije imigambi y'abakuru be, yabanaga nabo. Yesu mu isengesho rye 17 muri Yohana murongo wa 15, Yesu yasenze isengesho aravuga ngo, Mana, ndagusaba kugira ngo ubarinde umubi, ntubakure mu isi, ubarindire muri iyi si. Aho tuba turi, iyo dukunda Imana, Imana iraturinda. Imana iraturinda. Ijambo rya kabiri, Yakobo amudodeshereza iyi kanzu. Iyi kanzu yagaragazaga urukundo Yakobo akunda Yosefu. Kandi iyo usomye mu byanditswe byera, Abakolosayi ibice 3 umurongo waho wa 14, uzasanga umwambaro w'abakristo n'urukundo, kuko ngo niwo murunga. Kuko iyo turebye dukwiye kugira urukundo rwo gukunda abanzi bacu. Nubwo yabanaga nabo, ariko yarabakundaga, nta rwango yarabafitiye, usibye ko yangaga icyaha cyo kugira gute, cyo gukurikiza ibyo bagomba gukurikiza. Ijambo nshaka kubabwira aha ngaha, iyo usomye mu Efeso igice cya mbere umurongo wa 13, Imana iyo wakunze gukiranuka, iyo wakunze kuba umukristo, Bibiliya iratubwira ngo yabahaye umwuka w'ingwate y'ubuzima bwanyu, kandi ngo abashiraho ikimenyetso nico mwuka wera.
uyu mwuka wera niwe udutakisha, niwe uduhindura, niwe utugira abana b'Imana. kandi ahangaha niho tugira ubusabane bwimbitse n'Imana. Ntibishoboka ko iyo wanze ikibi ntabwo utahabwa ikimenyetso kikuranga yuko uri umwana w'Imana. Bibiliya yatubwiye ikindi gice cya gatatu, ariko ntaraja ku gice cya gatatu muri sutitire y'iki gice cya mbere. Reka mvuge mu Kristo, abasomye igitabo cy'umugenzi bavuga kuri mu Kristo. Hari ahantu yazamutse agasozi, bavuga ngo ni agasozi kari gashinzeho umusaraba, ngo arazamuka ageze hafi y'umusaraba abona ngo ubambweho, ngo akimubona ngo amarira ngo bugubugu, kandi ngo agiye kubona abona wa mutwaro yarahetse ngo uratembagara ugwa mu mva, ngo arishima cyane. Agitangajwe n'ukuntu akuweho umutwaro wamuremereraga, ngo haboneka abagabo batatu. Abo bagabo batatu ngo umwe araza ngo amwambura imyambaro y'ubushwambagara, ngo amwambika umwambaro udaraje, umwambaro mwiza cyane. Wa kabiri ngo araza amuha umuzingo w'igitabo. Undi ngo aramubwira ngo ibyaha byawe urabibabariwe, ngo amuteraho kashe mu ruhanga, kimenyetso. Arangira baramubwira ngo uyu muzingo nugera ku rurembo Siyoni uzawubereke. Bivuga iki? Iyo umuntu yanze icyaha ukava mu mudugudu warimbukiro muri Sodoma, muri iyi si, hari ikintu Imana iguha, igushyiraho ikimenyetso, ikwambika umwambaro mwiza, umwambaro w'ibyishimo, umwambaro w'amahoro, umwambaro w'agakiza. Iyi myambaro tugize ubusesenguzi isanga muri Yesaya biravuga ngo yanyambitse umwambaro w'agakiza. Hari ahantu Imana igera ikakwambika umwambaro w'agakiza. Niyo mpamvu uzasanga hariya mu gice cya 6 Abefeso umurongo waho wa 14 uzasanga ugakomeza hepfo haravuga ngo mwambare agakiza kaba ingofero. Iyo duserutse Imana itwambika agakiza, abantu batureba bakabona twarakijijwe by'ukuri. Igice cya 3 rero gitoya niko navuga, yanzwe na bene se akomeza kurota. Umuririmbyi yaravuze aravuga ngo yararirimbye avuga amagambo akomeye, avuga amagambo atangaje, aravuga ngo nubwo turushwa n'abantu ngo tugumane ukwizera. Aya magambo ntibyoroshe, nubwo mbivuga ndumwigisha, kwangwa ni ijambo rizarigera ku mutima, ariko iyo umuntu ari umukristo arabyirengagiza. Yakomeje kurota, akomeza kubakunda. Yohana igice cyaho cya 15 umurongo waho n'uwa 18 n'uwa 19. Reka tuhasome kugira ngo tuhumve naho, kuko ijambo ry'Imana niko ritubwira ukuntu banze na Yesu ariko agakomeza guhamya. Hano igice cya 15 umurongo wa 18 Yesu aravuga ngo ab'isi nibabanga mumenye ko babanje kunyanga batarabanga. Iyo muba ab'isi, ab'isi baba bakunze, ariko kuko mutarab'isi ahubwo n'abatoranije mu b'isi, nico gituma ab'isi babanga. Amen. Nukuvuga ngo iyo umuntu hari umukiranutsi, iyo umuntu hari umukristo, yangwa n'abanyabyaha, yangwa n'ab'isi. Iyo umuntu atarandikwa mu gitabo cy'ubugingo, agirira ishari abantu banditswe mu gitabo cy'ubugingo ari bo bakristo. Iyo umuntu akomeje kuba umukristo, Yosefu baramwanze kandi bamwanga ku buryo bukomeye, ariko iwe ntiyabimenya, akagira gusa ngo ni ibintu bavuga ariko badashobora no gushyira mu bikorwa ngo bamugirire nabi. Ariko mwene data, kugira ngo nihute kubwira aya magambo, Yesu yabwiye abigishwa aravuga ngo nibabanga muzamenye yuko nje babanje kunyanga, kandi mumenye yuko shobuja ni njyewe.
ubwo banze shobuja mwebwe bizagenda gute? Ni ukuvuga ngo niwangwa n'ab'isi ntukagire ikibazo, ahubwo Imana izakomeze ibane nawe. Yozefu yanzwe na bene se kandi yari muto muri bo, ariko baramwanga. Impamvu nuko yari afite inzozi zimugaragariza yuko azaba umwami, zimugaragariza yuko azabatwara, ariko ngo bakarushaho kumwanga. Kandi izo nzozi nta kindi si we wazihamagaraga, ni Imana yazimuhaga. Iyo turi abakristo, iyo turi abana b'Imana neza, Imana itubwira amabanga, ikatubwira ubuzima bwacu uko buzamera mu gihe kizaza. Nza gusoza bene data, ndabasaba kugira ngo mugire umutima wo gukunda abanzi banyu, nubwo babanga, nubwo mwavukana bakakwanga. Oya, wewe reka kubanga, ahubwo ukomeze inzozi zawe zo gukomeza gukunda Imana, kandi ukomeze wanga ikibi, kandi ukomeze ubane nabo, ariko ntufatanye nabo. Ubane nabo, tuve mu muryango wanyu ngo ubwo ari abanyabyaha. Ushobora kuba warakijijwe wenyine, ariko hari abandi batarakizwa bari muri uwo muryango. Ukwiye kubamurikira, ukagaragaza ingeso nziza, ku buryo muri abo ngabo bashobora kandi nabo kuzakizwa. Mwene data, soza ngiye kugusengera aho uri, kugira ngo ugire umutima wo kubabarira, umutima mwiza, umutima wari muri Yozefu, wari umutima wo gukomeza kuba umuntu w'Imana. Mana data wa twese, ndagushimiye kubw'aya magambo wabanye na Yozefu mu gihe yari arimo, mu gihe cy'urwango, mu gihe bamutotezaga bamwita amazina ataraye, bakamwita ngo ni Karosi, ariko yakomeje kuba umwizerwa mu byo yakoraga byose. Urakoze, fasha uwumvise aya magambo wese kugira ngo amugirire umumaro, kandi nawe amuhindure, kugira ngo mu cyigisho cy'ubutaha nanone tuzakomeze tuganire aya magambo. Urakoze, ndagushimiye, ni mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umukiza wacu uri mu ijuru. Amen.